iriya si imyumbatira. Uyu munsi tubonye icyo kurarira kabisa. Buri gihe njya kwiba bakamfata, ariko ubu ngubu ukuntu ndi bwibe neza nuko mbanza gukupa umuriro wa Kigali wose, kandi ndabizi ndabikora. noneho najya kwiba ndabona akazi ngakoze kabisa.
igitangaza none turongeye turabonana. Sha muvandi iminsi yari yarabaye myinshi. Sha nifuzaga yuko tuzabona. Muvandi ubungu Imana iraduhuje pe. Ubungu se wabaga he? Ahora niki se ko nihuriye n'umugira neza akanyitwara ko uwo ngubu nsigaye mbiba. Nubwo ari kure ni harahe. Ko tomboye Muvandi. Yewe ubwo nsigaye nikorera umwuga. Umwuga se umeze ute muvandi? Umwuga wanjye ntacyo urwaye tu. Wo kwiba. Umwuga wo kwiba? Kwiba nyine byakugaburira se? Ariko niba bikugaburira ntacyo bitwaye. Ahubwo se mwinjizemo? Uwo nta mwuga urimo, ahubwo waza tukajyana nakaguha akazi. Wowe makazi cyakora Muvandi ndabona umuntu wakoreza wagira ngo yaguforomasa ubwonko ko ndabona warahindutse cyane pe. Erega ni wowe mpinduye kwiba. Sha reka nkubwize ukuri ntabyo nakora. Ndakora ntiwongere no kubikoreshwa. Uwo nta mwuga urimo, visa ndakwanze. Njya kukureka nigende n'ubundi nubwo twari dukumburana. iriya mbwa isigaye bayeda ko mbona wagira ngo ni ibikoraho ariko ibyo ngiye kubyigaho. urabona ngo uriya muginga aransuzugura ariko akazi karakomeza tu gende ku mwuga wanjye wo kwiba. Reka ntabwo bibaho. Shambesha umuvandimwe wanjye ko nsigaye mba ahantu heza none nsigaye mba mu matongo. Ni inyama we. Nsanze mwirigara ryanjye ngiye kukwicira. Muvandi warahindutse bigeza ko gusiga wica n'abantu. Sanga no ahantu heza wambwira gusiga yo. Chaka wa muginga. Muginga rancitse sha.